Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Marebe TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi tugiye kubagezaho umugani wa Matama ya Bigega. Numwe mu migani tugenda tubagezaho twifashishije inyandiko n'ibitabo bitandukanye. Turagusaba gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro nk'ibi ngibi byerekeye umuco n'amateka tugenda tubagezaho. Tega amatwi wumve uko byagenze. Matama ya Bigega. Umugabo Bigega yabaye aho, maze abyara umwana w'umukobwa witwa Matama. Yari yaravukanye isaro mu ntoki, ntihabe hagira umuntu uhirahira ngo arimwake. Mibambwe, umwami w'u Rwanda, atambagira igihugu, acumbika ahitwa Remera rya Kanyinya. Mu gicuku gishyira inkoko, Mibambwe yumva umwana urira, ariko ntiyamenya aho aririra. Mibambwe arabyuka, abaza abaraririza ati, "Uwo mwana urira ararira hehe?" Baramusubiza bati, "Ntawe twumvise." Umwami ati, "Nimujye kubaza abaja n'abashumba ko bamenya aho uwo mwana aririra." Babajije barabahakanira. Umwami ati, "Nimujye kubariza no mu baturanyi." Abo babajije bose bakabahakanira bati, "Nta mwana twigeze twumva arira." Ubwo Mugunga wa Ndoba, umugaragu wa Mibambwe, yari yagishije inka mu Bugoyi, nawe yumva umwana arira. Abaza abagaragu bati, "Uwo mwana ararira hehe?" Bati, "Ntawe twumvise." Ati, "Nimujye kubaza mu gikumba cy'inka." Abashumba barahakana bati, "Nta mwana twumvise arira." Bucya Mugunga cyumva umwana urira ati, "Sinakwihererana ibi bintu njyenyine." Ajya kubibwira Mibambwe. Agitunguka mu irembo arasuhuza Mibambwe ati, "Nta kubaho, ijoro ry'ejo mu gicuku gishyira inkoko numvise umwana urira ageza mu gitondo arira, n'ubu ndacyamwumva." Mugunga ati, "Nanjye nicyo cyari kinzanye ngo mbikubwire, nanze kwihererana ibyo bintu." Nabajije abantu bose twari kumwe ko nabo baba bumvise umwana urira barampakanira. Mbajije mu baturanyi barampakanira, mpera ko mena ijoro nza kubikubwira. Mibambwe ati, "Dushake uko twabona uwo mwana, ndetse noneho ndumva yasaraye, ntakibasha no kurira cyane." Nuko Mibambwe yohereza intumwa ahantu hose, yohereza na Mugunga aramubwira ati, "Genda ushake uwo mwana, numara iminsi itatu utaramubona uzaze dushake ubundi buryo." Yohereza n'umuntu kwa Kimenyi, umwami w'i Gisaka, ngo amubarize aho umwana yaba aherereye. Babibwiye Kimenyi ati, "Abami b'i Rwanda ntibaba bapfu, ubwo se umwana burarizwa n'iki? Abana bino barabuhagira bakarira, bakora nabi babaha n'abakarira." Intumwa iraza ibwira Mibambwe uko Kimenyi yamusubije. Mibambwe ntiyabyumva. Buracya atuma undi muntu kwa Muzora, umwami wo mu Ndorwa. Nawe agiye kumusubiza aramubwira ati, "Ese burya Mibambwe ni umusazi? Abana bose bo mu gihugu cyanjye ngenzura igihe baririra se?" Babwiye Mibambwe uko Muzora yamusubije arumirwa, ariko ntiyashirwa. Buracya atuma kuri Rumanyika, umwami w'i Karagwe, ngo amurangire aho umwana yumvise arira aririra. Rumanyika aramusubiza ati, "Mbese uwo mwana ntabwo arira nk'abandi bana?" Ati, "Sinabona icyo musubiza." Mibambwe abonye abo bami bose batamubwiye neza iby'uwo mwana urira, ahamagara abagaragu be bitwaga Indongozi. Arababwira ati, "Nimujye kunshakira aho aririra, dore mbohereje muri umunani, nimujyane na Mugunga." Abagaragu baragenda bagera kwa Bigega. Bararamukanya baramubaza bati, "Ntiwamenya aho umwana aririra muri iki gihugu cyanyu?" Ati, "Uwo mwana urira ni uwanjye, yanze kuvamo umwuka, naho ubundi agiye gupfa." Umwana umaze icyumweru cyose arira. Mugunga ati, "Ese ntiwamenya ikimuriza?" Bigega ati, "Ni isaro yavukanye mu ntoki, ntihabe hari uwari mwaka." Bukeye bagiye kumwuhagira, isaro ryaguye hasi, inkoko irarimira, umwana arira ubwo. Bagiye kwica inkoko ngo bayiyake, umukara urayimira.
bagiye kwica umukara imbwa irawumira, bagiye kwica imbwa ingwe irayimira, bagiye kwica ingwe intare irayimira, bagize ngo bice intare imbogo irayimira, bakurikiye imbogo ngo bayice inzovu irayimira. Nuko inzovu yigira mu ishyamba. Mugunga baza Bigega ati: iryo shyamba se muzi aho riherereye? Bigega ati: turahazi, ariko twese turaritinya, ntawe urigeramo. Mugunga ati: duhe umuntu uritwereka. Bigega ati: ko muri bake? Mugunga ati: ntacyo bitwaye. Mugunga n'indongozi baragenda, bageze mu ishyamba batangira kuritema bararitwika. Inzovu iravumbuka ihunga, bayihurizaho amacumu barayica, barayibaga bayikuramo ibyo yamize byose na rya saro. Mugunga ararijyana. Agitunguka kwa Bigega bavugiriza impundu icyarimwe. Mugunga aragenda ahereza umwana isaro, umwana ahera ko arahora, ahereza Mugunga amaboko. Mugunga aramuhagatira amuha amata, umwana kiramarira. Bigega ashimira Mugunga n'indongozi, amutuma kuri Mibambwe ati: guhera ubu tubaye inshuti, kandi umenye ko abami b'i Rwanda barusha abandi bose ubwenge.